Duherukana Nyirinzi amaze kubwira Roza yuko bagomba kwishyura amafaranga y'inzu ye cyangwa se bakamusohokera mu nzu. Ubwo nta kindi umukobwa Roza yakoze, yahise abwira Nyirinzi ati ariko banza ibyo uvuze udakomeje ahari. Nkubwiye ko twagize ibyago dupfusha papa wacu, none ngo ibyo ngibyo ntabwo bikureba ngo tukwishyure cyangwa tugusohokere mu nzu. Ni gute se wirukana umuntu utamuhaye n'iminsi yo kubanza gushaka haba? Uragira ngo tube hehe se? Tuyivemo tujye hehe ko nta n'amafaranga dufite yo kwishyura iyindi? Turaba twabuze ayo twishyura tubona yo gukodesha indi nzu? Ntabwo tuva muri ino nzu rwose wa mugabo we. Ubwo umugabo ati kwihangana kwanjye kurangira iyanga wa mukobwa we. Nta na kimwe none nshaka kumva kitari ukumbwira yuko umpaye imfunguzo z'inzu yanjye n'amafaranga nushaka kuyihorere noneho. Ndumva unasuzugura. Ubwo Roza ati nakubwiye ko papa wacu yitabye Imana ejo hashize, ariko ndabona nta kintu bikubwiye. Ni gute se ubundi nakubaha umuntu utubaha agahinda kanjye? We duha iminsi mike cyane dushaka amafaranga y'inzu yawe. Umugabo ati umva nkubwire wa kana we k'agakobwa, si wewe unegeka iminsi ngomba kuza kwishyuriza y'inzu yanjye. Ndaza kugaruka vuba kandi ndaza mumpa amafaranga yanjye. Nimuyabura murahita munsohokera mu nzu. Kwanza nkeneye kuvugana na mama wawe, ubundi ndavugana nawe gute? Nyagasani ubwo Landlord yahise agenda. Ubwo tugarutse muri rwa rugo rw'abakire, ni naho kandi mama wa Roza barimo gukorera akazi ko mu rugo. Ubwo Judy yaratashye ataha yasinze, maze ugasanga iwabo hari umukozi mushyashya. Uwo mukozi kandi nta wundi yari mama Roza. Judy ati yewe muntu urimo gukoropa urindi? Mama Roza ati murakaza neza, ni ngiye umukozi wanyu mushyashya naje uyu munsi. Ubwo Judy wari wasinze bibi cyane, umukobwa arimo kugwirirana ati ngo iki? Sohoka muri ino nzu se nyine wa musazi we. Ntabwo runo rugo rw'abatindi nkawe cyangwa se ari ikigo cy'abakecuru bashaje nkawe batazi no kwishyira no ku micyo. Ubwo Judy yahise ahamagara mama ati mama ngwino hano dukeneye kuvugana. Ubwo umukobwa kandi ururimi ruba rutarimo kuva mu kanwa kubera inzoga nyinshi yari yanyweye. Mama Judy ubwo ahita aza nuko ati ariko se Judy ufite ikihe kibazo koko? Wongeye unywa inzoga urasinda bigeze aha? Uvuye hehe zino saha? Judy ati mama ase wagiye usirimuka koko? Njyewe ubundi ubona ndi umwana ucungacunga uko wishakiye? Narakuzerega mama. Hanyuma rero nagira ngo mbwire yuko nakeneye umukozi wo mu rugo umeze gutya muri uru rugo rwose. Mama wa Judy ati mu rugo rwande rero? Umukobwa ati mu rugo rwanjye nawe. Ubwo mama we ati ariko se noneho ni ibiki wanyweye kweri? Wanyweye umushongi wa kamambiri cyangwa wanyweye vidanje? Ngo urugo rwawe wese ugira urugo, jya mu cyumba uraramo nacyo kitari icyawe, kuko ndabona wataye ubwenge. Turaza kuganira neza wagaruye ubwenge buzima. Gusa ariko umenya yuko ibingibi ntaraza kubyihanganira rwose kwitwara gutya nk'uko wishakiye. Ibingibi uzabikorere mu rugo rwawe, nta soni. Ugiye kwigira nka ba bakobwa babaye abamisi birirwa bavunira umuheta amacupa. Ubundi abakobwa b'iyi minsi musigaye mwarabaye iki? Ubwo umukobwa ahita ajya kuryama, nuko mama Judy ahumuriza Roza ati ihangane ni ukuri umukobwa wanjye nyine nk'uko nabikubwiye ni kuriya nyine tubanye. Ni umunyamujinya cyane, akaba kandi umukobwa wiyenza, umukobwa uvuga nabi cyane nyine, mbese ni kuriya tubanye. Hanyuma se wasoje akazi kawe? Mama Roza ati yego nasoje, ahubwo hari icyo nifuzaga kuba nakubaza niba nta kibazo. Ubwo mama Judy ati nkuteze amatwi rwose ngambwira icyo ushaka ndakumva. Ibintu se byaba ari amahoro? Ubwo mama Roza ati munyihanganire, ariko sinzi niba mwaba mumaye ku mafaranga y'uku kwezi, kuko mfite ibibazo byinshi cyane nk'uko nabikubwiye. Nshaka kuba nagurira abana ibyo kurya ndetse nkareba ko nanakwishyura inzu tubamo, gusa ariko sinzi niba naba nabagoye kuko rwose byamfasha cyane. Mama Judy ati nta kibazo pe, kandi rega ibihuri gucamo rwose ngenda byumva cyane, ndetse ukomeze no kwihangana. Ikindi kandi nakunze ukuntu ukoramo akazi kawe pe, ugira isuku rwose kandi uba witonze. Nkunda abantu bameze nkawe. Reka nkwa amafaranga nta kibazo maze ugende ukemure ibibazo byawe byose kandi ukomeze wihangane. Akira amafaranga, nushaka kwite witahira ujye kureba uko mu rugo iwawe bimeze. Ubwo disi nta kindi cyabaye mama Roza yaramushimiye cyane, arangije ahita yitahira. Mama Roza yaratashye maze mu kugera mu rugo
ka kana gato ka Jasmine kahise kamubaza gati mama uyu munsi se wabonye akazi? Roza nawe ati mama wiriwe gute? Umunsi wawe wagenze neza? Mama wabo ati yego rwose byagenze neza abana banjye nabonye akazi. Noneho ikintu kirenze ni ukuntu mabuja wanjye ari umuntu mwiza cyane. Rero nahise mbagurira ibyo kurya byinshi. Muri ino minsi inzara ntabwo yongera kubica abana banjye. Naguze n'imiti ya Jasmine. Akira ahubwo ro reba ukuntu waha murumuna wawe imiti. Yo Jasmine disubwa yarishimye cyane maze ati mama ni ukuri Imana ishimwe. Ndumva nishimye pe. Ubu ngubu tugiye kurya umuceri n'agafiriti mama. Noneho dore wananzaniye n'imiti. Ndaza gukira vuba mama. Rose ubwo nababwira mama ati mama ndabona rero unaniwe cyane. Reka nze ndebe ukuntu nabatekera. Ibisigaye byose bindekere rwose ngenda bikora ajya gukaraba ubundi wiryamire mama. Ubwo ako kanya bagiye kumva bumva hari umuntu ukomanze. Nuko mama wabo ahita ajya kureba umuntu uri gukomanga nuko asanga ni nyirinzu. Mama wa Rose ati niko Randiro urakora icyanga aya masaha? Nyirinzu ati naje hano mu gitondo hakiri kare ndakubura. Rero ndagarutse aya masaha nshaka amafaranga y'inzu yanjye. Mama wa Rose ati ubu ngubu nta mafaranga mfite pe. Ntabwo se wamenye yuko nagize ibyago nkapfusha umugabo wanjye ejo bundi? Niba byakunda rwose wama iminsi mike cyane nzakwishyura vuba bidatinze. Nyirinzu ati oya niba warapfushije umugabo wawe ihangane nyine nta kundi ni kwisimera, ariko ntabwo bisobanuye yuko utagomba kunyishyura amafaranga y'inzu yanjye. Hanyuma ibi ngibi byo kumbwira ngo nzagaruke n'umugabo wawe agihari nuko nkuko yajyaga avuga. Amezi 3 ni menshi cyane rwose nta kundi kwezi nakongera kwihanganira wa mugore we. Urayamubungubu cyangwa se munsohokere mu nzu nyihera abandi bashoboye kwishyura. Mama Rose ati nukuri mbabarira udasohora abana banjye mu nzu rwose. Ihangane nabonye akazi uyu munsi. Rero bakimara kumema nzahita rwose nzamwishyura amafaranga yawe. Ubwo kandi disi ubwo mu nzu abana baba barimo kumva ibiri kubera hanze. Maze ka Jasmine gati mukuru wanjye ese bagiye kudusohora mu nzu yacu? Ubu se turajya hehe koko? Yo ubwo Rose ati Jasmine oya nukuri pe. Ntabwo badusohora muri no nzu humura. Jasmine abwira Rose ati none se ko harimo kuvuga ngo nitutamwishyura turasohoka mu nzu kandi nta mafaranga dufite. Ubu disi papi yaza kuba hari ari gukubita kiriya kigabo. Ubwo Roza yahise atangira gutabariza Imana mu mutima ati Mana yanjye koko wadufashije. Turarushye nukuri pe. Mana dutabare turakennye kandi turahangayitse cyane. Basi twoherereza umutabazi nukuri. Ubwo ni nako kandi hanze mama wabo yarakomeje kwinginga nyirinzu ngo abareke. Ariko umugabo ati rekeraho ngo ariko kwigira ibyo ngibyo. Cyakoze reka nkureke uyu munsi nzagaruka ejo nzanye n'abakarani bo kujugunya ibintu byawe hanze. Kandi nta rundi rwitwazo rutari amafaranga yanjye nzongera kumva mu matwi yanjye wa mugore we. Ni ibyo ngibyo kandi ndagiye. Nyagasani ubwo nyirinzu yahise agenda. Mama Roza nawe yasubiye mu nzu maze ubwo Roza ati mama nyirinzu avuze ngo iki? Mama Roza ati icyo ashaka kumva no kumubwira yuko tugomba kumwishyura amafaranga ye cyangwa tukamusohokera mu nzu ye. Ka Jasmine kati none se ubu ngubu turabigenza gute koko? Naho dufite regaho kujya. Turakora iki koko mama? Mama wabo ati muhumure rwose bana banjye. Ntabwo baraza kubasohora mu nzu muhumure. Byose biraza kugenda neza. Ngiye gukora ibishoboka byose mbona amafaranga ye bana banjye. Dore yo nari nabonye uyu munsi yose nayaguzemo ibyo kurya. Muraza kuba muri kurya muri ino minsi. Rose atari ku mama. Nanjye rwose ngomba gushaka akazi kuko nabyo kuguma hanga mu rugo rwose pe. Ahubwo se byashoboka yuko umbwirira nyoko buja wawe akareba niba nanjye hari akazi yambonera mama. Mama wati mabuja wanjye ni umuntu mwiza cyane. Ejo ninsubirayo nzamubwira twumve. Ahubwo se ko numva nshonje watetse ukatugaburira koko ro? Rose ati yego mama. Rikaze ngende ntunganye ibyo kurya rwose vuba. Mu kanya gato biraba bihiye rwose muhumure. Ubwo tugarutse muri rwa rugo rw'abakire, umwana Judy na nyina baba barimo baratongana cyane. Umwana ati mama rekera kumbwira ibyo wishakiye byose. Unziza yuko naraye nezerewe cyane mu ijoro ryashize nkarenza urugero. Birerega ntabwo byitwa gusinda mama, byitwa kunezerwa. Nyagasani ubwo mama wati cicikaho ngaho se nyine dore yuko nta soni ugira. Wari wasinze waborewe utarimo kubasha no guhagarara, none ngo wari wanezerewe. Ahubwo mbwira wari uri hehe? Judy ati mama narindi kumwe n'inshuti zanjye. Nta nubwo rega nanyoye inzoga nyinshi cyane rega mama, nanyoye uducupa dukeya cyane rwose. Mama ati ngo iki Judy?
ni gute wavuga gutyo ngo wanyoye uducupa dukeya n'ukuntu waje umeze? Erega urabivuga n'amatama abiri nta n'ikibazo ufite. Ibi ngibi ngiye sinshobora kubyihanganira. Ikindi kandi reba nk'ukuntu waraye usuzuguye uriya mukozi nazanye ukamubwira ibyo wishakiye. Ese ubwo nta soni ko kuba wumva ufite iyo urimo kubwira kuri uyu muntu ko kuba umumama ukuruta? Nkuhaye gasupu ya nyuma rwose Judy, urakabije. Uzongera gukora biriya bintu wakoze uzaba ureba ibintu nzagukora niwongera kunywa ugasinda nk'uko byagenze ijoro ryashize. Ubwo mu gitondo cya kare mama wa Rose yagarutse mu kazi nuko ati mwaramutse neza mabuja. Mama wa Judy ati mwaramutse neza, wasanze se abana bawe bari amahoro? Mama Rose ati yego rwose ni amahoro pe, gusa ariko nyine nanone mwihangane nongere mbasaba akantu gatoya pe ndabinginze. Mama wa Judy ati mbwira nta kibazo rwose nguteze amatwi. Noneho se kandi ikibazo ni ikihe? Mama Rose ati nyine nkeneye kwishyura amafaranga y'inzu, kuko nyine yo waraye umpaye yose nahise nyaguriramo abana banjye rwose ibyo kurya byibuza ngo muri no minsi babe batarimo kwicwa n'inzara, kandi rwose ngiye nirirwa ahangaha nariye. Ariko mabuja uzi gufata ikiyiko ugatamira ibiryo ukarya, kandi uzi yuko abana bawe babwiriwe ndetse bashobora no kuza kuburara. Rero nahisemo kuba mbaguriye ibyo kurya bazajya bifashisha muri no minsi ngo byibura abanze bazengereze umuzimu w'inzara n'ukuri wari utumireye nabi. Rero nyine ibyo nakubwiraga, nari nkeneye amafaranga yo kwishyura inzu tubamo, kuko nyine inzu nyine nasanze yatugabyeho igitero simusiga ngo nitutamwishyura uyu munsi arazana abakarani badusohore mu nzu ku ngufu ngo bajugunye ibintu byacu hanze. Kandi mu by'ukuri nta mafaranga na makeya mfite pe, ni mwebwe nizeye, ni mwebwe mfite rwose, ni mwe muryango wanjye kano kanya. Sinzi niba mwanguriza ku mafaranga mukazayakora mu mushahara wanjye w'ubutaha. Ubwo nyirabuja mama wa Judy ati humura rwose mama, ibi uri gucamo rwose ndabyumva vuba nk'umubyeyi mugenzi wawe, humura ndaje amafaranga ndayaguha. Mama Rose ati urakoze cyane rwose mabuja, ni ukuri uri umuntu mwiza cyane kandi Imana ikomeze kukumera umugisha. Ubwo ibyo byararangiye mama wa Judy aza kubwira Judy ati umva nkubwire Judy, ngiye muri supermarket guhaha, uze kuba hafi cyane uriya mukozi wacu mushyashya, ugira utwo umwereka hariya mu gikoni mu gihe aza kuba bikeneye. Nuza kugira kandi ikintu ukenera kumubwira agutekera, ugende rwose umubwira gutekera twa mu gitondo nta kibazo, kubera yuko azi guteka neza namubonye. Judy ubwo barimo kwitera makeup nuko ati sawa mama, nabyumvise igendere. Mama wa Judy ubwo ahita agenda, nuko umukobwa asigara yivugisha mutima ati ngo wazanye umukozi, reka nze nkwereke ibyo ngiye kumukorera. Ubwo tugarutse mu gikoni mama wa Rose barimo atunganya ibyo kurya, nuko ati mana ushimye pe, ubu ngubu ndaza kwishyura inzu y'uriya mugabo, ibintu byose biraza guhita bigenda neza, uhabwe icyubahiro rwose mana yo mu ijuru. Ubwo akirimo kuvuga gutyo yagiye kumva yumva Judy araje maze ati yewe mugore. Ubwo ndaramwitaba ati karame Judy, urimo urashaka yuko ngufasha iki? Judy ati nkorera igikombe cya kofi, gira vuba kandi. Mama Rose ati reka nze rwose nyigutunganyirize nta kibazo Judy mwiza. Judy ati sawa, ngiye kuba ngiye mu cyumba cyanjye rero, nusoza uze kumbwira. Ubwo kandi mu rugo rw'abakene kwa Rosa, Jasmine abaryamye nuko Rose ati Jasi umeze ute? Wanyoye imiti se? Jasmine ati meruka kunywa imiti ya nijoro kandi rwose yahise ishira, ubu ngubu nta miti nsigaranye. Nyagasani Rose ati hangane Jasi, ngiye kujya kukugurira indi miti, mama yamaye amafaranga yo kukugurira indi miti rwose humura, ngiye kujya kuri farumasi kandi ndagaruka vuba, wihangane sibyo? Akana gati sawa rwose mukuru wanjye. Ubwo Rosa ahita agenda. Ubwo kandi mu rugo kwa Judy mama wa Rose yazaniye kofi Judy yari yamusabye kumukorera, nuko ati hari ikindi mwifuza yuko nabakorera mabuja? Judy ati uretse mbanze numve nyine ukuntu watetse kofi. Mama Rose ati okay nta kibazo rwose gerageza wumve, ndabizi uraza kugakunda kuga kofi. Ubwo uyu mukobwa Judy w'umwibone yasomyeho maze arangije arivugisha mu mutima ati mama yansuzuguye cyane kubera uyu mukozi, nanjye rero ngomba kumuha isomo rikomeye cyane atazibagirwa. Si nk'ukuntu noneho nanga abantu b'abakene
uyu nguyu we rwose yagushije ishyano ubwo yazaga ahangaha, ngiye kumubera indoto mbi bimurenge. Nyagasani ubwo Judy yamaze gusoma kuri ya kofi arangije ati, ye baba we, ubu si ibingibi ni ibiki watetse kuko nta soni, wowe uranzanira amakatsi ngo ni kofi, ibingibi sinabinywa rwose pe. Ubwo umukobwa yahise amusukaho cya cyayi gishyushye, nuko aramubwira ati rwose mama ntabwo yari akwiye kuba yarazanye umukozi umeze nkawe hano pe, uru ni urubi rubyibushye nk'urudatekereza, ruhora rucecetse rujunjamye rutavuga, byanga bikunda wa mugore w'urumurozi w'umukecuru. Nyagasani, mama Roza disi ubwo ababaye cyane ati koko ngende umurozi w'umukecuru, n'ukuntu nagukoreye agakofi keza koko kandi karyoshye nakitondeye. Judy ati, ceceka ngaho se nyine wakagore we k'agatindi, ndavuga nawe reka ukavuga ubusa, reka nkwisomo utazigera wibagirwa. Ubwo umukobwa yahise amukubita urushyi rwo ku matama nuko ati, n'ikindi gihe sinkavuga ngo nawe uvuge wagatindiwe k'umugore. Yo, ubwo nta kindi cyabaye disi, Judy yahise ese ko kuriya mugana abanyarwanda bacangaho umutindi yanitse ntiriva, waba ari uwa nyawo? Urimo gutekereza so kumva itara rya bano bantu rizagira aho rikaka? Utacikwa na episode zikurikira zose igomba kuba ari ndende kuri izi ngizi, cyane yuko nabonye yuko mwese muri kunsaba yuko nakongera iminota. Murabizi yuko icyifuzo cyanyu ari nk'itegeko kuri njyewe, rero ibice bikurikira bigomba kuba ari birebire kurenza ibingibi. Kandi kuri buto ya like aho ngaho munsi niba utarabikora, unarebe kandi ko amaze ukanda kuri the subscribe kugira ngo udacikwa n'ibice bikurikira by'ino nkuru ndetse n'izindi nkuru zibanda ku rukundo mbagezaho umunsi ku munsi. My name is Alpha Sam. I make sure to subscribe. I love you all guys. Thank you.